Mwamuhaye amashyi ku bintu yabikoreye. Ubwo ntabwo mwumva 98% icyo bisobanura? Umwana TV ndayikunda, Umwana TV ndayikunda. Oh babyeyi, umwana wese n'umutware, nkunda ibiganiro byayo byose, nkunda impanuro zayo zose, nkunda ukuntu agira abatoya inama. Yo babyeyi, mwite ku bana batoya bose. Umwana TV nuko arabikwiye, akwiye impanuro z'ababyeyi bose. Abayobozi mwese muyisure, ababyeyi mwese muyisure, kuko Umwana TV ni impanuro, Umwana TV ni urukundo, Umwana TV ni urugwiro. O babyeyi, ni inzira yo kumenya ibibazo abana bato bagira, uburenganzira bwabo bwubahwe binyuze mu ijwi ry'Umwana TV. Ijwi ry'Umwana TV ryumve hose. O babyeyi, ijwi ry'Umwana TV ryumve hose. Umwana TV ndayemera. Mumfashe dushimire Musenyeri nawe kuba yadufashije gutanga ibi bihembo.